ugabanya akanyazo ukanyazo ufite ukagabanya uca bugufi woroshyemo worohemo kabisa fiance wawe ari kubyandikira umugabo wawe aho hose ugisigaye kubwire wa mukobwa Yararangiye. Ibiki byarangiye ariko. Aho ibintu ibintu umuntu ariko zari pranka Bariki. Abanza kureba Bariki. barebe. Ni ngombwa gutuka. Bariki. Tucangana n'undi muntu. Arewe. Kuburyo ushobora kwifata ukavuga ngo ngiye mfashe igiti na gitemye. Urabyuka mu gitondo uzongera ugishinga sa kimere. Fone yazimye atuye. Ngiye kuri mwana twigaragiye kumuca. Nasanga modemo yawe. Umwana mwiganye. Muyunguye. Aje bari batega bagendeye. Marigari. Marigarita. Marigari. Ndagengeye ku ishuri ngiye kuri umwana twigana. Umwana mwigana aho garaje. Mwana mwigana barahabagiye. Mara ya gatatu ni yaka. Tuza kumbura. Uze kwibukamo mara ya gatatu. Marigari. Tugende. Marigarita. Nese nta gikoma ngenda nkwe. Tumanuke. Tugiye kuyikorera hepfo. Irapara ntabwo mukwira. Shangene horo twa. Ndajya ku ishuri nanyweye igikoma. Wajya kushuta muri igikoma se ku masaka waseye. Iki wawe washobora. Aho se kumbwira nabi. Ako kakari cyangwa iki cyo kirimo ni icumi. Nurubaho. Ikayi mwambe se bigana. Urimo kumbwira nabi ubugira ngo nzareke ishuri. Uko kwigaru kwiteganyiriza ejo hazaza. Ngazateganya ejo hazaza. Soni muzareke ishuri. Ukishaka kubaza kimwe. Ntabwo ushaka. Utagira izo niwe nta mwazi ubona bari abana b'icuke mu Yekora. Ariko bari ubwire. Nubwo abana b'icuke wa mwana w'ibyara gatatu wo kwantuza. Wo kwatongera cyane. Hari very bavuari na etre batwigishije kandi yengeze kuri tibirananira. Abana bo musase barati. Turi muwambe. Bateye. Naba very homework. So muri muwambere. Bamushanya imirongo. Uzagira mu gatandatu ryari. Mwaza mwana n'ubwo mfate bano bacyapfa. Puf. Na karere yiwe. Si karere ni yandi muri. Ininge zanyiki. Watambitse imanje kumuca hose. Ndimbati. Ngwino tugende kwishura ariko mwarimu yakubuze. Ngo kandi turabaregaho mwarimu agiye. Abanyeshuri babonye bigira no kuri Musana. Yanjye umwana ushushanyijeho ijisho rye ryandebaga. Ese sariho ndebe. Gateye Timarigo dukiranura. Iyo ni kasuko ariko Ubandikire. Zo Musana. Bega we Musana ni mama y'Imana. Bino binyeshuri umenya ari ibiswa we. katuzanye imwe Ebyiri. Tuzana twangutu. zano Two twabana bo mu wana. Abanyeshuri bari kugura amakaye. Yemwe ba. Bino binyeshuri mugana bibi byakanga. Biba bakanga. Abo wanyu bari gihe. Baba nyuma. Ngo bibi bya nyuma bya Ndimbati na Ramazani pe. Mujye mubiserereza muzana birushe. Umuntu uzaba uwa mbere akabirusha nzamuhemba. tuzasabe turi ku ishuri havuzwe nk'amanota Tukaza amagare bari kaza kubumvira. Mugasigara muhagase. bakajya bahamagara Ariko muzabisabe. Bose zabisabe mu babanyuma. Ariko bundi aya mashuri ntaho mwari kuzayakoresha. Ubu mugiye kwiga koko. Tugiye kwiga. Bajya bagira siziye mu bapfu. Rega nyamuna Mariko. Bara na sipasiyo zarabasetse. Oya akazi karabuze. Hari usigiye barakwaka ishuri.
Dufite amashuri angahe? Harya ndi muhanzi waririmbye ngo ibintu by'ishuri ngo batwita ngo babita uburabe. Harya ndi muntu ari uburabe aho bagiye hose ngo nindeke Ni amaji. yego sha experience bayikuraye kandi batakora. Nyine urangiza kwiga wajya kubaka akazi bakakubwira ngo experience ngo y'imyaka wayibona ute kandi utariye ubwo utarakoze ari bwo ukirangiza Bye, Pepe. Bye. Cheese. kujya duturongo moto nazanduye oya ufite barman barosiri hano haruguru ugiye numva Ramazani yaba ari guhamagara ndimbataga kaza yikankamwiruka nkabwa ntagugenda ibyo byudokaye mwari kubyihorera mwari kutubika mu gafu umwana kwaje undi mwana kwaje umva kundi mwana aje kuntora tujye kwishuri Duce no kuri Samuel. Samuel ngo niwe ubakopeza kandi afite irindwi. Samuel rero bakopezwa na wundi yitwa Manuel. Dore akana ka Sumani. Bigana na Manuel. Ngo ntiyari mugufi. Yari na muremure bose ari. Umusuzugura nk'inshuro zingahe ariko ntabwo rero mbaza wayimesha na shati yanjye wamboneye urebe kunuza ku migozi yose usange ntawe ishati yangiriye ariko ngendekana nawe uzajya yongera ishati y'ishuri ishati yanjye y'ishuri yewe urambaza ishati yondikana nawe amashati y'ishuri aho subira ishati yawe ni ikariso ishati yawe ni isutiya urayimbaza ndikana nawe ngewe none se kuko nyishati nyibuze none agaruke yambaye ishati abura agake agakapu base ko aho yari iri ko ariho uruhago rwanjye rwari rurwo ruri hehe ndimba aretse gukomeza kuntera iseseme so aretse nkigira kwiga tugiye gutosa ishati kandi oya ntabwo ari wito ntabwo tuyitosa ntayo nguha ajya kuyihiga ayibura tubikorere inde none Amazani we arahamagara ndabura mu ruhago rwanjye Nagaza ntabwo uri bubone arazamo. Ngo numva undi mwana ko asize. uraza umpamagara ndimba mitemuga muhitemuga tugende ariko hakigabo no ko kingana uko ni ndahita mvuga ariko marigari ubu ntagomba kundi mwana aje kundeba ngo ese umwana twigana nese namuca Niko uvuga. wowe urasanga ndi guhazira n'abagabo n'aba bagabo bombi nananya mvuga ibi byavuga utariko marigari ndimba wibuka bya bintu tariko marigari tibyiza biri imbere ni imbere hawe ni naho wari ufite waretse nkiga koko ibyiza ntibiri imbere ni imbere hawe n'imbere wari ufite hakunaniye kuhakoresha ngo imbere wowe ufite imbere wowe ndi noneho ngiye musobanuza uko ibintu bimeze erega icyambere ni amasomo noneho ni magera marigari bitese abanyeshuri se kusaza kugera ku ishuri kumanyuze inzogera yavuze bakaba bakiraha ni kwa mugabo kwanitse umudigi uragera mu ishuri ryacu ibihekane ntacyo bikubwiye urasanga ntarabona ishati nabura uruhago kandi harimo umukoro Kandi barakubita. bari batumwe ngo dushanye nese marigari urabona na urabona nabwira tica ngo iki koko ngeze imbere mirongo ndayikura mirongo ndayikura mirongo urayikura